Twongeye kubasuhuza, twizera ko mumeze neza, abakunzi bacu aho muri hatandukanye. Tubahe ikaze muri aya makuru agezweho aho muri hatandukanye. Nitwa Jabo Marashi, ndi kumwe na Nikora. Nikora, umeze neza? Yego, meze neza rwose. Mu makuru agezweho aka kanya, ni iki tugiye kubwira abadukurikira muri aka kanya? Nibyo, tugiye kubabwira ibintu byinshi bitandukanye. By'umwihariko tugiye kubabwira général autoproclamé, uwo bita Amuri Yakutumba, wari umaze igihe kirekire asa n'uwaburiwe irengero. Bamwe ngo yarapfuye, abandi ngo yarakomeretse. Ubu ngubu twarangije kumenya aho Yakutumba aherereye, ariko akaba yarangije kwitaba Imana. Yapfuye Icyo muri makeya. Yapfuye, byarangiye bidasubirwaho. Turaza kubaha ubutumwa bwe, tubahe ama audio ye ya bene wabo n'abaki bose barimo Yazize bagenda. iki? Byagenze bite? Tubigaruka muri aya makuru yacu. Ibi tuvuga ni ibiki muri rusange? Turaza kugaruka ku duce M23 ndetse na Twirwanaho ikomeje kwigarurira hariya mu misozi miremire ya Minembwe, by'umwihariko mu duce twa za Mirimba ndetse na segiteri ya Rurenge. Hafi ya yose M23 imaze kuyigarurira. Tuze no kugaruka ku mukoloneli w'umu FARDC umaze kwicwa hariya muri turiya duce twa Baraka. Ni ibyo byose tugiye kubona muri rusange. Reka tubahe ikaze abari batandukanye, abantu bose badukurikira tubahe ikaze. Niko reka twihuse tunyaruke turebe aya makuru, duhere kuri iyi nkuru y'uyu mugabo wamaze gupfa. Byagenze bite muri rusange? Uyu mugabo wamaze gupfa yitwa General Amuri Yakutumba. Tugiye kubasomera ubutumwa bwanditswe na bamwe bene wabo baherereye muri turiya duce, baratubwira n'aho yararwariye. Twagiye. Banditse ngo: "Breaking news", ngo "Habari tuko nayo ni ya kwamba Maimai William Yakutumba amefariki usiku wa kuamkia leo dimanche tariki 2 z'ukwezi kwa 8 umwaka w'2026. Chanzo cha kifo yake, mnakumbuka habari zilizokuja zikisema ya kwamba alipigwa masasu kwenye shamba la vita huku mu Haut Plateau de Minembwe Point Zero. Ikasemekana alipelekwa Burundi ili kupata matibabu, lakini imeshindikana. Matibabu hiyo alikuwa akiyapata kwenye hospitali ya militaire de Kamenge, Burundi, adresse Mwezi Gisobo, Bujumbura. Leo huyu ya Kutumba katika dimanche hii amefariki saa hii. Tunapongeza pole wa maimai wote wa maimai wote na wakaaji wa Baraka fasi ya Kutumba alizaliwa. Birumvikana cyane. Muri make ati yapfuye arashwe amasasu menshi cyane mu ishyamba, mu ntambara ikomeye cyane. Bakomeza bihanganisha Abanyamurenge, Abamayimayi muri rusange, babihanganisha babwira bati mwihangane. Muri rusange ni inkuru y'uburyo ki yapfuye arashwe, nk'uko umaze kudusomera mu magambo makeya. Uyu mugabo bita Yakutumba, reka tugarure amagambo mu Kinyarwanda. Ijambo ku rindi. Ijambo ku rindi. Nari mbivuze muri make nsamarayizinze. Kugira ngo abantu babashe kubyumva. Uyu nguyu watanze aya makuru, uyu ni umwe mu bantu bari barwaje uwo bita Yakutumba. Niwe watanze, aravuga ngo inkuru zitunguranye. Uyu Mayimayi général autoproclamé Amuri Yakutumba, uyu itariki yazishyizeho ni tariki 2 z'ukwezi kwa Hari ku munani. cyumweru nibwo yitabye Imana. N'ejo. Ejo saa 2 z'ijoro nibwo uyu mugabo bita Yakutumba yitabye Imana. Arashwe amasasu. Yarashwe, ntabwo arashwe uyu munsi, yarashwe mbere. Arasirwa ahantu bita, bavuga ngo mu duce twa za Point Zero, ariko ahantu yarasiwe ni muri Mikenge. Mu ishyamba. Mu ishyamba barimo, bavuze ngo shamba la vita. Niba bavuga shamba la vita, ntabwo ari mu ishyamba. Mu ntambara Ni ku ikaze murongo cyane. w'urugamba. Ku murongo w'urugamba niyo bita shamba Shamba la la vita. vita. Yego. Yari ku murongo w'urugamba, ariho ahangana n'ingabo za AFC M23 Twirwaneho. Aba ariho arasirwa. Ati byaravuzwe mbere, bivuga ko uyu mugabo yagize gute, yarashwe akaba yanapfuye. Ati ariko ayo makuru ntabwo yariyo kugeza ubu ngubu, nuko uyu mugabo bita Yakutumba yarangiza kugira gute, kwitaba Imana, akaba aguye mu bitaro bya gisirikare bya Kamenge by'u Burundi. Akaba ari wagize gute, aguye kugeza ubu ngubu. Iyo niyo en bref y'urupfu rw'umugabo bita Général autoproclamé Yakutumba. Yakutumba. Kugeza ubu ngubu akaba yarangije kugira gute? Kwitaba Imana. Imana. Ndetse nawe ubutumwa dore ngubu, abadukurikiye Nabusomye babashe kugira kabisa, gute, babashe nabusomye. kububona, murabubona uko ubutumwa Nabusomye bwa kabisa. mugabo bita Yakutumba bimeze. Ni ibintu byari bikomeye cyane muri ruriya rugamba rukomeye cyane, kuba umugabo nka Yakutumba wari ufite ijambo rikomeye cyane muri bano bagabo amaze gupfa arashwe muri iyi ntambara ikomeye cyane. Bisobanuye iki muri rusange kuba yamaze kwicwa? Ibi ngibi icyo bisobanuye, kuba umugabo bita Général autoproclamé Yakutumba akaba yarangije kwicwa, ni akaba yararashwe, akarasirwa mu duce twa za Mikenke, akaza kuvurirwa mu gihugu cy'u Burundi. Yagera mu gihugu cy'u Burundi agafata imiti. Yavuze ngo alipata matibabu, ngo lakini iyo matibabu haikutosha. Yabonye imiti Ariko ntabwo yari ihagije. Ntabwo yari ihagije. Niko babivuze. Ntabwo yari ihagije, bikaba byatumye agira gute? Ubundi byarangiye apfuye. Aha. Bikaba byarangiye ko imeshindikana, biza kunanirana. Biza kunanirana Biba ko iby'ubusa. biba iby'ubusa. Uyu mugabo akaba yarangije kugira gute? Akaba yarangije kwitaba Imana. Icyo bishatse kuvuga, Abazarendo benshi barimo baragenda bapfa. Kandi noneho nabo babahereye mu mutwe. Burya twabonaga ba Buringoma bapfa, tukabona ba Makanika bapfa, tukabona abo bita ba Gasito bapfa, sibyo? N'abandi bakoroneri benshi bapfuye. Bano Bazarendo bakibwira ko batazapfa. Ni ukuvuga ngo uyu Yakutumba nawe rwatangiye kumugeramo, nawe yapfuye. Ngoma Nzito ejo bundi twaramubitse. Nawe yapfuye. Tuzaza kumva twumve ba Kamama bapfuye, twumve ba Makanake bapfuye, n'abandi benshi bazagira gute? Nabo bazapfa. Birasobanutse. Birasobanutse cyane. Ariko nubwo ari uyu nguyu bikomeye cyane kandi ni ibibazo bikomeye. Ni ibibazo bikomeye cyane gupfusha nk'umuntu kuriya Abazalendo. Abazalendo ubu babaye nk'umwana w'imfubyi Bacitsemo icyuho wapfuye. gikomeye. Ni nk'umwana w'imfubyi wapfushije umubyeyi we. Arongera akaba imfubyi bwa kabiri. Yego. Uyu Abazarendo babaye imfubyi, bapfushije umuyobozi wabo, uyu Yakutumba. Kandi nta Muzarendo n'umwe wari watangaza urupfu rwa Yakutumba, nta n'uwari watangaza aho aherereye. Kandi Yakutumba buriya niwe wari umusirikare wa mbere mukuru. Mukuru wajyaga unavuga, akanatangaza ahantu aherereye, agakoresha amamitingi menshi atandukanye. Ibi ntabwo byatuma basubira inyuma ku rugamba cyangwa bagatsindwa? Basubiye inyuma ahubwo, ntabwo ari ukuvuga ngo basubire inyuma. Aho bareba n'undi bakahikura. Cyane rwose, barayikuye, basubiye inyuma cyane. Cyangwa bigatuma banatsindwa cyane. Kuva uyu mugabo bita Yakutumba yapfa, basubiye inyuma cyane. Usibye uyu, hari undi mukoroneri wo muri FARDC nawe wamaze gupfa. Hari umukoloneli wo muri FARDC. Uyu mukoloneli akaba yitwa Koloneli Kimanga Albert. Uyu yitwa Koloneli Kimanga Albert, yari TD yari ari hariya muri turiya duce twa za Baraka. Uyu nyuma y'uko abasirikare bari bayoboye urugamba rwahuzaga ingabo za AFC M23 Twirwaneho, bagahangana na ziriya ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abasirikare bari barimo commandant secteur T1 na TD bari hariya muri turiya duce, bagahunga bakava hariya za Point Zéro, bakamanuka bakaza muri turiya duce twa za Uvira. Nyuma y'uko bamaze gutakaza icyo bita Point Zéro, bahise bahura n'iki? Bahise bagira ibibazo, ingabo za leta zirabatumiza. Bajya muri Kinshasa. Bamaze kugera muri Kinshasa barafungwa. Bafungirwa iki? Bafungwa ngo kubera ko bataye iki? Bataye urugamba. Aba arico bagira gute? Aba arico bazira. Bazira, aha. Noneho bahita bohereza abandi bo kubasimbura. Abo bohereje nibo barimo uyu koloneli Kimanga. Uyu koloneli Kimanga Albert akaba yari TD hariya, ngaho ari commandant opérationnel muri turiya duce. Nimugoroba yazamukanye ingabo, avuga ko agiye gupanga urugamba ahangana na M23 na Twirwaneho. Atambuka agera Fizi. Ageze Fizi baramubwira ati: "Hariya dusigaye tuhahurira na ambush zikomeye cyane, nturenge hariya." Ariko nawe akaba yari afite igitutu yari yashyizweho na bamwe mu basirikare ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bakaba bashakaga ko uyu nguyu yazamuka akajya kuki? Kuri mapambano ya vita, cyangwa akajya guhangana na Akajya ku rugamba. AFC M23. Azamuka ariko umutima we utagize gute? Udatuje. Akizamuka, akihagera Niba kiyagiye ameze nk'ufite ubwoba n'ubundi. Yari afite ubwoba cyane. Akigera hariya muri turiya duce, yaje kugwa muri ambush. Yari afite imodoka yari arimo Y'akazi. kandi babimubujije, baramubuza ati: "Ntugendere mu modoka, Batakubona, zamuka." bahita Agenda babigukura. n'amaguru. M23 ibonye imodoka irekura, ayikompora iyo modoka Baba bazi ko ari yaduye. Baba bazi ko ari yaduye. No mu bice bazamutsemo baba bazi ko ari ibice bya zaduye. Nibwo uyu mugabo bahise bagira gute? Bahise bamusheringa, bamukandagiye, baramurasa. Ngo barangize kumurasa yahise agwa aho ngaho, mayiti ye barayifata, barayimanukana. Kugeza ubu ngubu ntituramenya nimba bari bujye kumushingura cyangwa nimba bari bujyane. Bivuze ngo umurambo we uri mu maboko ya M23? Oya, umurambo we uri muri FARDC. Yari ataragera mu bice AFC M23 uyoboye, ariko bahise bari kuri kompura rifata yaki ya modoka yari arimo. Yego, birumvikana cyane. Amakuru ye nyuma ntabwo aratangazwa. Nyuma yaho rero hari ibice byinshi byakomeje gufatwa. Ibice byakomeje gufatwa muri rusange ni byaherereye he muri rusange? Ibi bice byakomeje gufatwa ni ibice byinshi cyane bitandukanye. Ni muri segiteri ya Mirimba, hakomeje kumvikana ibice byinshi byafashwe. Umusore ntabwo ari muri segiteri, muri Mirimba hari ibice byafashwe, ndetse no muri segiteri ya Rurenge naho hari ibice byafashwe. Ariko hanatanda yuko tugera muri utwo duce, reka tubanze twumve umufurero uherereye muri kariya gace, atubwire bimwe muri ibyo bice byarangije ibiri gufatwa. Kubera ku rugamba neza neza. Neza, arabitubwira, hanyuma tubwire n'abasirikare cyangwa se abaturage bari muri turiya duce aho baherereye. Twagiye. Ngewe nzajya musemura biri mu gipfurero. Twagiye. Saguno mwaka nga kwarurira utwaya ututalimu abantu muzino. Ati muri aya masaha ngiye kukubwira imihana kugeza ubu ngubu itarimo abaturage bayo barangije guhunga kugeza aya masaha. Sa Kimete etalimu abafuliiru muzinose, etalimu abakaaji. Ati ako bita Kimeti nta baturage barimo. Kasiru etalimu bakaaji. Ati Gasiro nta baturage barimo. Kabanja etalimu bakaaji. Kabanju nta baturage barimo. Mu nandi mu Kalati etali bakaaji. Mukarati nta baturage barimo. Inakatete etali bakaaji. Ati Natete nta baturage barimo. Bisakara mutali abakaaji. Bisakara nta baturage barimo. Kitumba mutali bakaaji. Gitumba nta muturage uyirimo. Yabo boshi. Abo bose. Ngi bakagwata batibita bagende mbande z'emirimba, abandi bagenda ikadego ho bakiriri, abandi bakiriri ilambo, abandi. Ati aba bose maze kubabwira iyi mihana yose, AFC M23 yarangije kuyifata. Ati kandi bamwe muri aba ngaba ndimo mbabwira batakiri muri iyo mihana, barahunze. Hari abagiye mu Kadegu, ndetse hari abagiye muri turiya duce twa za Mirimba. Abandi bakiriri ipeke. Abandi baracyari Peke. Ababisiri amabashe mu mumeyo nagira kuyaho utagani contredire nabaguma batambuka imirimba, banamanuka mu Kirisi. Ati hari abandi bavuye Imirimba baramanuka berekera za Kirisi. Aho kandi rinamukala inamukala liha inandi bwane inamulasi. Ati abandi bagiye Inamurasi. Ikiyo nasema kudeta bandu bakazipese. Ati icyo nashatse kuvuga, abantu bajya bibesha. Yo kudeta naho ngu tugalwa n'emisimu bwini kwitaliriho. Ati gusa mwaravugaga ngo tuzarwana, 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 kandi nta mbaraga dufite. Mbwira yabo bakaje resima muno muliri ba humanitaire, mbwira yabo bakaje boshi abashaziri mugalira maeneo abagweti bagangayika muzinusa bagaba aba bageni bana. Ati mbwira none aba baturage bahunze bavuye muri tuno duce barimo babarizwa muri ariya mashyamba, ese bariya bazaba abandi? Ndakeka ari kwibaza ikibazo. Ari kwibaza ikibazo. Ni ukuvuga ngo ibi yabivugaga arimo kubibwira bene wabo, ababwira uduce twose barangije kuvamo. Urumva ko bababwiye ko bahunga. Kandi ababariye uduce twinshi AFC M23 Twirwaneho yarangije kwigarurira. Ariko noneho kuba AFC M23 Twirwaneho bigaruriye utu duce twinshi dutandukanye, reka nkomeze nkubwire utundi duce, singaruka kuri utu ngutu yavuze. AFC M23 Twirwaneho barangije kwigarurira utundi duce twinshi dutandukanye. Duhere muri sekiteri ya Mirimba. Iyi sekiteri ya Mirimba bigaruye uduce twinshi dutandukanye, baciye mu nzira ebyiri. Inzira ya mbere baciyemo ni inzira yo mu duce tw'Irurenge. Inzira yo mu duce tw'Irurenge bari baciye ahantu bita Gihuha, baramanuka bagera ahantu bita kwa Maguru, baratambuka bagera Bwengwe, bagera ahantu bita Gitimba. Iyi Gitimba tuvuga ni Amatanganika. Ubwo bahave baratambuka berekera ahantu bita kwa Nyiranzogeya, bagera ahantu bita Igakambya. Igakambya binjira muri Rwiko. Iyi Rwiko ifite ikiraro kimwe igira. Abantu bose banyuraho. Ikiraro kimwe. Kimwe gusa. Ni umugezi munini ufite ikiraro kimwe Nta gusa. yindi nzira ihari n'imwe yo kujyayo. Ntayo. Inzuzi nini aba ari runini cyane uwo mugezi. Yego, ni nka Nyabarongo. Nyabarongo ni nto. Ni nko kuva ngaho ukagera Kuva Kigali ujya amajyepfo, inzira ari imwe. Ni inzira ni imwe gusa. Hano ingabo za AFC M23 barangije gufunga uwo muhanda, bahita bagenda noneho baramanuka binjira muri turiya duce Rwiko, ngo bayivemo barahita bagera ahantu bita Sanfyeko. Sanfyeko barayivamo binjire muri Gitindigiri. Gitindigiri directement bahise binjira muri turiya duce twa za Mirimba. Inzira ya kabiri banyuzemo ni inzira ya Rugezi. Directement bahise binjira hariya muri Rugezi, baratambuka binjira mu gace bita Gasiro. Gasiro baratambuka binjira na Gatete. Na Gatete baraza bagera aho bita mu Kadegu. Mu Kadegu binjira hariya muri Mirimba. Aho hose ni ahamaze gufatwa. Aho hose ni uduce twamaze gufatwa, aho ni muri Mirimba. Hanyuma noneho muri turiya duce twa za Gitumba, Gitumba nayo bumvishe uyu nguyu yanayigarutseho. Gitumba barangije kuyifata, Babengwa barangije kugira gute kuyifata, Kabanju barangije kuyifata, utwo duce twose twarangije gufatwa. Aho hose habereye intambara. Habereye intambara aho ngaho, habereye intambara. M23 irimo iragenda ifata turiya duce, yarangiza gufata agace kamwe, akandi bagahita bagira gute? Bakikuramo. Bakikuramo bonyine. Bakavuga bati: "Twe gupfa, reka duhunge." "Twe gupfa, reka tugira gute, reka duhunge, n'ubundi nta mbaraga dufite." Niba wararwanyaga umuntu ari muri Minembwe, mugahanganira muri Minembwe, akaza kukurusha imbaraga hariya muri Minembwe, wowe waramusangaga mu birindiro bye, noneho nawe akaba yatangiye kugutera akagusanga mu birindiro byawe, urumva ko byanga byakunda haba habaye icyo bita changement. Niko bimeze. Hari ikintu kiba cyahindutse kuri ba bandi mwahoraga muhangana. Ubwo ndavuga AFC M23 Twirwaneho. Hari icyahindutse, hari sisitemu yo kurwana, hari imirwanire yabo. Mbere barwanaga bitabara kugira ngo batake uduce barimo, ariko noneho nabo batangiye kwagura iki? Ibirindiro. Ibirindiro. Niyo mpamvu byafashe intera. Yego. Birumvikana cyane. Aha ngaha si bisobanuye iki? Bisobanuye ko bakomeje kwagura bagafata ibindi bice, nta gusubira inyuma, buriya nicyo gihari. Ntabwo barimo basubira inyuma, barimo baragenda bagura, barimo baravansa. Avance yabo irimo irakomeza kugira gute? Irimo irakomeza kujya imbere. Uko nguko niko bimeze hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko muri turiya duce twa za Mirimba. Hanyuma noneho twinjire muri segiteri ya Rurenge. Hari kuba iki Rurenge sa? Rurenge naho hari mu kubera intambara zikomeye cyane. Imeze iti iyi ntambara, kugira ngo AFC bayumve neza M23 abantu. Nayo irimo irashaka kugira ngo yigarurire utundi duce dutandukanye hariya muri Rurenge. Nyuma yo kwigarurira icyo bita Kabanza, ikigarurira Gitumba, yarangiza kwigarurira turiya duce, ikigarurira Ababengwa, ikaba yigaruriye icyo bita Amatanganika, hari utundi duce yari yigaruye noneho ubu ngubu. Ubu tuvuga. Ubu tuvuga ni utundi turimo tubagezaho Ni utuhe amakuru. duce? Yigaruriye agace bita Gasurukwa, yigaruriye agace bita Musika, yigaruriye agace bita Mwibumba, yigaruriye agace bita kuri Rwoka, Karambi, Gisanya, Muwonda, kwa Semwabo, kwa Gitongo. Kwa Gitongo hariyo abasirikare Bande? ba FARDC, FDLR n'Abazarendo, ariko bonyine bikuyemo. Ntawe barashe. Ntawe ubarashe. Ariko ingabo za AFC M23 ntabwo zirahagera kubera ko hagati yo kwa Bivuze ngo Gitongo bahunze mbere bataranahagera. Yego. Kubera ko kwa Gitongo na hariya kwa Semwabo hari umugezi munini, uwo mugezi munini uri aho hagati ntabwo bashobora kuwambuka batabanje kwitegura, kubera ko hari ishyamba rihari. Bashatse kugenda mbere ngo bitegure, bakize amagara yabo, nta muntu bari inyuma, bari ku giti. Cyane rwose rwose. Bakora igitutu. Hari umugezi bita Ganja. Iyo Ganja ntabwo AFC M23 yahita imanuka ngo yisuke muri Ganja, iterere umusozi kiri ririya shyamba, ize guhinguka hejuru, nimara guhinguka hejuru ibone gutangira guhangana. Oya, yashatse ngo ifungire hariya kwa Semwabo, ariko abari hejuru waba bita kwa Gitongo hakaba hari n'amakaratusi. Hari amakaratusi ahari bakundaga kubita ngo ni ku makaratusi cyangwa se ku nturusu. Aho ngaho ingabo za AFC M23 ntizirahagera, ariko abamayimayi, Wazalendo, FARDC, FDLR bari barimo bose barangije guhunga n'abaturage bari bari muri turiya duce. Birumvikana cyane. Wese ubundi kugira ngo umuntu ahunge gutya nta n'umuntu uramurasa, aba ari se wako atari butsinde urugamba, cyangwa bamaze n'ubundi kwica intege nawe ubwe? Ni ukuvuga ngo we aba yarangije kumenya ko urugamba yarutsinze. Rwamunaniye. Rwamunaniye. Iyo urugamba rumaze kukunanira umanika amaboko. Bano se ko bahunga nta nubwo bayamanika? Nyine barimo barahunga, buriya ni ukuyabangira ingata ugashaka ahantu wahungira. Iyo ubona ko ufite intege nke, sibyo, ugategereza ko umwanzi akugeraho kandi uzi intege nke zawe, byanga byakunda urashobora kwicwa. Nimba wariyo kugira ngo wicwe, wahunga ugashaka utundi duce twa Kongo ushobora wahungira mu guhungiramo. umutekano. Cyane ko banabonye bagenzi babo bari kugenda bahasiga ubuzima, baravuga bati: "Natwe twakurikiraho." Nibyo, niko bimeze. Niko bimeze rwose. Ikindi twakomerezaho sasa? Ikindi twakomereza kugeza ubu ngubu, kuba Mirimba yarangije gufatwa, segiteri ya Rurenga igafatwa, hakaba hari n'uduce twa Gipupu, twa Mibunda twafashwe, ni ukuvuga ngo abasirikare ba AFC M23 bari za Mirimba n'abari segiteri ya Rurenge, abo bose urasanga bagiranye communication yoroshe cyane, uburyo bari Igamije iki iyo communication? Iyo communication iba igamije uburyo batabarana. Ni ukuvuga ngo uri zariya za Mirimba, mu gihe umwanzi yaba mwinshi, uri Rurenge yamutabara. Nicyo bari gukora aho ngaho? Yamutabara aciye muri kugira tuno ngo buri duce. wese ahore yiteguye mu gutanga ubufasha. Ubufasha. Yamutabara aciye muri tuno duce nakubwiye mbere. Bahita, nakubwiye ngo umuntu uvuye Rurenge ashaka gutabara Imirimba yahita anyura ahantu bita Gihuha, kwa Maguru, Bwengwe, Gitimba, sibyo? Cyangwa se Gitumba, ni Gitumba. Cyangwa se Matanganika, ugahita ukomeza ukagenda ukagera za Rwiko, ukageza za Fiyanse, za Samfyeko, ukaba winjiye Gatindigira, ukinjira muri Mirimba. Iyo ni inzira bafite. N'uwava noneho hariya muri turiya duce twa za Mibunda yatabara, agatabara uri hariya Rurenge, yahita anyura muri turiya duce, yanyura za Rugabano, cyangwa se akanyura Bikuba, cyangwa se akanyura Rukombe. Utwo duce twose yatunyuramo, agahita yunguka mu duce AFC M23 yarangije gufata hariya muri segiteri ya Rurenge. N'abari muri segiteri ya Rurenge batanga musada, ari nako abari za muri turiya duce twa za Rugezi nabo bashobora gutabara abari za Mirimba, banyuze muri turiya duce twa mbere nakubwiye, za Gasiro, za Nagatete, za hehe, bakinjira hariya muri Mirimba. Urumva ko barangije gufata igice kinini, kandi noneho bahita babona inzira y'uburyo bashobora guhana umusada. Yego, birumvikana cyane. Ibyo ni ibintu byarigezweho muri kano kanya. Ni ibintu bimaze kugerwaho muri aka kanya. M23 nyuma yo kwigarurira Minembwe, abayobozi ba M23 na Twirwaneho bagerayo, uribuka disikuru yabo bavuze? Yego. Babwiye Abarundi, babwira FDLR, babwira Abazarendo, barababwira ngo nta na rimwe mwebwe muzongera gukandagira ku butaka bwa Minembwe. Kubera iki? M23 yarababwira ngo nta ntambara Barahabaciye. izongera. Barahabaciye, barababwira ngo nta ntambara izongera kubera hariya muri Minembwe. Ati nta ntambara izongera kubera muri Minembwe. Hagiye kuba umutekano Hagiye kuba udasanzwe. umutekano. Babwira n'abaturage ati intambara mwayibayemo kuva kera. Murye, muryame, Murye, muryame, musinzire, muhinge, nta kibazo. mworore, abana bige. Ati ibirindiro tugiye kubyagura, ariko bahise babyagura, bagira uduce twinshi dutandukanye. Turiya duce twa za Kabanju twavagamo ibitero, bakaza gutera abaturage. Bariya nibo bateraga abaturage ba Rutigita, nibo bateraga abaturage ba Munyi, nibo bateraga abaturage ba za Kivumu n'utundi duce twinshi dutandukanye, bakanyaga inka, bakica n'abaturage, bagatwika n'imihana. Kugira ngo babanetralize ni uko babasha kutwika biriya birindiro byabo, bakabyigiza kure. Kandi kubyigiza kure, nabo bigiye kure kera, batangiye kugira gute? Guhunga. Birumvikana cyane. Reka dusoreze aha ngaha aya makuru yagezweho kuri iyi saha. Yego. Ndagushimiye cyane, Nikora. Nshimira abantu babanye natwe muri aya makuru yarageze kuri iyi saha tuvugana. Mwakoze cyane, muratandukanye. Nitwa Jabu Marashe hamwe na Nikora. Mwese muhaye muronke. Asante sana. Imboni TV, imboni ya rubanda.